Mwiriwe. Wiriwe? Yego. Niko siwe cyagiye kwankubitiye umwana, ntabwo ari we wankubitiye umwana, siwe wankubitiye umwana, nta soni. Ndabizi. Hanyuma uje gukora iki? Uje kunyigamba hejuru hano? Mama, nyine tuza nkusobanurire. Tuza nkusobanurire. Sobanurira, urasobanurira ibiki? Mva mama. Muruze polisi. Oya. Uriya muhungu wawe bashaka kumushimuta. Murakoze. Ngo? Bari kugambanira uriya mwana wawe. Gute? Ko barashaka kumushimuta. Ariko kugira ngo mbiceceke abanza umpembe. Kuguhemba nibyo ushaka. Amafaranga gusa. Yego. Nta kintu muzantwarira umwana wanjye. Oya. Ninde wabahaye iyo mission? Hari umumama ushaka kumushimutisha. Umumama umeze ute? Umumama ubyibushye w'inzobe. Gutya mugufiya? Nuwo mugufi ubyibushye. Uriya ni uwamureze. Hanyuma ngo amugeze ate? Uriya mumama rero. Yego. Ari gutanga ikintu icyo ari cyo cyose. Akungura muhunga mubone. Ayewe tata. Uriya? Yego. Hanyuma wowe uramfasha iki rero? Ikintu ndi bugufashe. Wa mubyeyi we, abanza umpembe kugira ngo biceceke, kugira ngo umwana wawe atamushimuta. Umva ukuntu rero ngewe ngiye kuguha misiyo ahubwo yanjye ngewe ubwanjye, sibyo? Yego. Ndakwishyura icyo ari cyo cyose ushaka. Yego. Ariko ndashaka ko ungeza kuri uwo mama, icyo ni icyambere, aho wafashe uwo mwana wanjye wamujyanye. Urumva? Ikindi n'uwo bafatanyije ka gahungu. Ndashaka kuba gusa mbafate gutya mu ntoki zanjye, nkwereke icyo mbakorera. Uzabinkorera? Yoherereza 200,000 kuri phone yanjye. We. Reka tubanze turebe, banza upipe ndebe nimero yawe. Unyereke n'ibyangombwa byawe. Sana phone yawe. Nta byangombwa ufite? Ndabifite. Zana hano mbanze mbifotore. Zana hano. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga, katujabutse uragenda. No love, no love. Ngiyo ukunze ubukunze, ntujye utatira igihango kandi waralarutse uragenda. No love, no love. Abasore bakubeshya batangira kukwanga, bagusebya bikomeye bati nta kigenda. In the bed, no love, ni no love. In your heart, no love. Makuzi. Yes. Karibu sana. Abakiriya baha mugerageze mubishyiremo iminsi mikuru. Ibiciro twabigabanije kandi. Amakuru se? Noheli nziza rero n'umwaka mushyashya. Twese hamwe. Witwa ndetse Jean? Witwa Nunu. Nunu? Okay. Ese uduhaye nta kibazo. Ni karibu rwose sibyo? Yego. Nzaze mume na bonane. We ntujya bonane gusa. Ahubwo uraza kunsigira akanimero. Nta kibazo. Hanyuma akanimero uraza kubyibagirwa. Okay. Makode. Kode? 21. Shyiramo kode. Shyireho n'amafaranga. Okay. Yaje. Yaje? Thank you. Welcome again. Ndazi kuguhamagara. Uzame na bonane. Ibyo byo gusa. Ahubwo sinzakurisha. Okay, niba uriya ni uramfata. Uriya umuhungu uraza aragupfukira. Karibu kandi cyane. Yego nawe. In your heart, no love. In your heart, no love. In your heart, in your heart, in your heart. Nibwiraga yuko unkunda, kumbe ukunda agafaranga, katujabutse uragenda. Wowe wagaramisha. Ariko nkoze makafe. Ubundi ugira ubwenge, ugira umutwe hazima, ushaka kunyumvira nk'umugabo wawe. Wabonye n'umugabo bimenye, umutwe wawe uvutekereza. Niko kira cyane cyane nakubwiye ejo najyamaga ngakiza kiza kimaragura imodoka. Sanga byasetse biracyariho. Ariko nari namubwiye arambwira ngo uyu munsi arabyiyogoshesha. Mva mbese ko cyabaye. Umunsi arabyiyogoshesha. Kandi wa mugore kandi njye nkukubita ikintu ngo uzayumva. Njye ngitanisi ntabwo njya mvugirwamo. Nimba mvuze itegeko mu rugo rwanjye ni itegeko ntabyo kuvuga ngo urabanza ngo ariko urabona ngo zaretarane. Wa mugore we cunga sana. Yego nyine. Yego sinye. Tubaka zimbe tabasi icara hano icara. Reka navuga yasutare. Twajya ngo urugo n'urwawe. Nubwo rwari ariko icara hasi kwanjye. Ariko nkubaze. Reka mbanze nkumase. Nasenye. Ntawe mbese. Ibitoki byawe wajya gusiga gukora amakara. Ntabwo uragwa mpaka soza no gufasha kuri supermarket. Urumva ngwawe. Cye cyane kitumva. Umuntu kandi ukora ibintu byose cyumve mu rugo rwanjye. Nukuri nawe. Ntabwo ujye kushogosha cyangwa. Nukuri nagongera kubibona. Ntabwo ujye kumwogosha kandi nutamwogosha mugore nawe twinika rwose. Yje kumwogosha cyangwa kumwogoshesha. Yje kumwogoshesha. Ndojya kucyora hano mu rugo gifite umuratsi mbamba ngavuze murasohokana. Muraza murafana mu rugo mugende rwose. Ubundi se njyewe ko ntajya nirukana ziriya shorete zawe ubwo wazanye. Umva mbese agatsindi shorete yazigize urwitwazo buri munsi muri shorete. Izo shorete ubundi wazibonye warazifata wanyereka video. Sorry. Nkuvuga mu rugo rwanjye nkiva ubutabera. Dame amazi yo kunywa. Mama kaje. Dame. Zadara amazi mu kirafo. Shaka. Umuguruze n'icyaha araza wagitoraguye. In your heart, no love. In your heart, no love. In your heart, in your heart. Nani? Bitasha. Uragezwa n'iki se? Uragezwa n'iki? Wewe twande. Wewe twasame. Sami, niteja. Uzigenda gushakira. Buri yundu mawukari ntari kumbona. Mbese niyo najyaga numva wirukanwa kuri Karine. Wamukurikiranaga mbese ngo murongore ibintu nk'ibyo ngibyo. Nshaka kugira ikintu twakundanaga mvuganira. Washaka kugira gute? Washaka kugira gute? Washaka kugira gute? Umva nkubwire. Niwe bambwiraga wirirwa gutesha umwana wanjye umutwe, amashuri akamunanira, yirirwa ata umutwe nirwa ashwara umwana wanjye. Kumbe niwe Sam wanjye bavuga. Wambabariye. Niwe Sam. Ko nagira utubane. Mubane cyo kabana ni ukuwe. Wowe urabona uwo gushyingirwa ranjye tarabese ko nitwe. Umuntu ureshya nkawe. Umwana wanjye ngo ari kwigana muri Amerika, namwungisha ingegera nkamwe. Akubasa umwe ntabwo ndigegera. Uri iki se wafuko? Mbabarira ni ukuri kw'Imana. Ndashaka kubaza ninde wakuragira inzira yo kuza no gutereta umukobwa wanjye gitamisi? Niwe. Niwe waguteretse? Naguteretse. Ndakubaza. Ninde wakurangiye kuza hano iwanjye ukaza n'urutwe bubobo bawe mayibobo nkabo? Uje gutereta umukobwa wanjye. Mbabarira ntabwo bizongera. Wajya mu mateka. Mbabarira rwa none. Ndakwica. Ndakurumva. Ndakwica nk'urugero rwose. Ndakwica nk'urugero gitamisi. Mbabarira. Kigorye gusa. Ntore nta soni ufite baza mu rugo rwawe. Ko ndi n'imfubyi aho ukaba uri kumva turi. Ndashaka umbwire neza. Mbabarira no. Ibikweto cyangwa asa n'ibikweto by'imyanda mu rugo rwawe. Urego kaswaye. Ko wakigoryo. Hari wari Mbabarira ntabwo nzongera. Wari wagenze sha. Uzi ko na Samu tuziranye. Mbabarira ntabwo nzongera. Samu muziranye. Samu muziranye. Muziranye. Nakumva. Ngiye gitamisi ntabwo njya menyerwa bene mu kageni. Waraje ukaza no twubaye tata mu rugo rwanjye uje kundora umwana. Uwe ntagira ubwenge nkamujyana muri Amerika najye kwiga kaminuza sha. Ubu waramuteye inda wanjye gira. Mbabarira boss. Nkubarira siki. Ntabwo uzongera? Ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera. Hanyuma se ubwo wirirwa muhamagara umutesha umutwe waraze ko ntazamenya. Ntabwo nzongera nomero ndayisiba. Urayisiba sura ukiri muzima sha. Ko ngiye kwica nkakwirega. Mbabarira boss. Mbabarira we. Ubu urarerese n'utwo. Nkawe wireba. Reba ngiye gitamize sha. Siko yitwa nde? Siko yitwa nde? Mpagazeyo. Iwanyu mukora iki? Papa nyacuruza. Acuruza iki? Boutique. Boutique. Jesu company ifite wagegera we. Boutique urone mucuruza boutique mucuruza nubwo n'umunye n'indagara. Hari ikindi mucuruza? Mbabarira boss. Sasa. Ayo. Abonye nzira kuzanye. Kuba bareka twagiye. Soka tira. Kami. Ase bite byaje byakugendekeye bite mwa? Uziko batinye burya njewe gitamisi nimba nkoye inzoga amasaha 3 ntarabakuta. Oya njewe saa 4 abana bari kumwe ati gitamisi bicaye aha none buriya ko nafite akazi kenshi ndavuga ati ubwo kamaze gucogora mu gakeye kanyaruke nze murebe akuse n'ikihe kibazo cyawe mwana. Ahubwo yabyeresha wowe ikintu gituma wibaza inzoga ni ikibazo gifite siko ndugu yangu yanye n'imbwa icyo gihugu cy'ikigore cyane kibaho kigeze aha ngaha ewa undi sawa yakakubutwa n'ubu ako narakubwiye uzi ko marita kwizanira icyana mu rugo cyatanje papa ni icyana nabonye cyeje muri supermarket ajya ku iduka ryawe umutima uhita umva mba nkwanga nabaye nk'umusazi rero nakubeshye naramubonye ncira inkonda kandi urabona n'imyaka afite gusa uruhara rurapfuka ndavuga harahina bigatikira icyo cyane ariko cyarankundi wampaye ndagitereta rwose iti ntaribi siminome niya gahunda kiza kumusora ashaka mu rugo urazi ko umugore amaze iminsi ari muri Kenya aho bagiye bizi ko akiri safari nari wangana amakontineri rwaheze mu nyanja urwana nararurisha ndaruvuguta ko yantumbagane nakwizeye wowe ndabizi yantumbagane ya mukiye wanjye umere ku muryango na telefone inarekodinga amajwi iki rekodinga amajwi shaka nsingiye ngo ndasohoka mperekeje icyaha nyana yampagaze hejuru ejo nzabibwira mama rwose data mbi reka nkubwire none kuva icyo gihe asigaye antegeka rwose uriya mwana ashobora kuba ari gatuma gusa nanone gitamisi buriya urabizi ko twese twubatse ariko burya uburiri bw'umudamu bwagakwiye kubahwa pe ibyo ni iby'abana ariko se ko nawe ubazana mbizi nyine ndabizi ariko njye sinshobora gukora iryo kosa ubarongora mu cyumba cy'abana se oya gute se muri saro se wabizi se wazamutse hariya kwa hari ahantu umuntu yagenda byose ni kimwe shana ubwo yawe byarabaye ariko nyine nikorera iki ariko nawe barambwiye ngo muri iyi minsi ngo rwarahiye reka da mbese ntabwo uzi ko wa wundi na twaratandukanye ariko nawe yarinyabyaga burya mani nyirakaderi mwaratandukanye ayiwe ubu noneho wavuga wowe ufite uwo mfite nyirakaderi uramufite ikizuba zuba navuga aho urabizi umugore ko ari mwiza ashaka wakwiye kuba mfite buke ajyanye na viziyo amagara yako yarishaka ari umugore mwiza ubyibushye ufite amataye shaho uwo mfite urakoze yarakozemo gakeya ntabwo ari mwiza pe ubu noneho uwo mfite abandi ngo cere inkonda cere inkonda bakubwiye ko pe. Bake. Ariko nimba ari uwo nabonyeho nimba ntabwo murabona. Ashobora kuba basa. Ntabwo murabona. Nanjye rero mfite icyenda gusa gutya nubwo njye mfata itagaragara neza. Wanjye ni inzobe. Kandi wanjye ntimurabona. Ceceka ntabwo ari ubuhere kuko umeze neza. Gusa barenda ngo gusa. Ariko ntabwo ari kuko wanjye akunda ateye. Umeze neza. Ashobora guha amata yashaka. Niko. Ubwo nawe nsigaye nk'icupa rwa. Uretse shaka ubu ngubu kongera ntazareka uburaya nzakora iki? Reka namubwire. Nawe mugenzi wanjye ko wabaye. Reka ndabizi nyine. Ahubwo tuzabureke cyangwa tubukomeze. Ubundi icyiza nuko twabureka. Byatakamureka. Byakunaniye banza ugende karuko. Jya wumva inama. Byakunaniye. Kurya indyo imwe sha. Nyine kurya indyo imwe nta nubwo binemewe ahubwo byanakunaniye. Ntabwo naje. Nujya no kwibeta ntabwo ari ngombwa mu rugo kuko reka mubwire icya mbere uriya mwana nturi bumwirukana hariya. Se ngomba kumvira mu rugo njye nayo nikagenda. Hanyuma ubwo umugore navuga ko bajyana bagenzi. Turahise yaranyubakiye. Yanatumuka burya akajya iwabo. Iyo gitamizi. Sha. Mwana w'inyundo njye ntabwo wabinzana ibyo ngibyo. Ubwo ni cyiza ari kwinyasha abantu. Ariko reka n'ubundi shaho. Muri kwe. Sawa ntahe. Chasi ya. Ubundi ariko kundi nuko byagenze. Sawa yanze bari baricaye nyine nigunze mba ndi gutekereza. Twa tubanyere twawe ratuvumbuye. Ratuvumbuye na yimbwa sha. Ko ni mubi umuntu uri kode. Ariko ndamufite. Nibwiraga yuko unkunda kumbe ukunda agafaranga katujabutse uragenda no love no love nk'iyo ukunze uba ukunze ntujye utatira igihango kandi waralarutse uragenda no love no love. Meze neza. Urashaka wakigurya tanga mbese ukuntu kireba uri murakora ibiki? Ndagurembaza. Reka niba ukazi kakuzanye hano muri supermarket. Kwirwana utwana tw'udukobwa aha ngaha niba ukazi kakuzanye. Dore mbese ukuntu kireba n'ibisatsi wajyaho n'ibya samfuni. Birinete bibi gusa n'ibisatsi. Nta sura ufite. Sanduka utwe kwa nana. Ruzanetse kavura umuheto. Kubita inkonji ko kimeze nk'iyo. Ko kimeze. Sha uraza gusigara mu rugo sha. Guhera ejo uzajya wirirwa utetse mu rugo. Uzi ko ushobora guhita nkwirukana ugasubira mu rugo. Ntuhaye amahirwe uje kwa hano muri supermarket. None utangiye kwirirwa uhobera udukobwa twose tuje guhaha ngaha. Nta kintu ushoboye. Dore ko kimeze mbese. Azi ni kijya cyumva. Ibyo bisatsi ntabwo wari uzabikureho. Wabikuye yose. Ntabwo ujya wumva. Subira mu kazi gira vuba akakunda bamwinuza. Subira mu kazi. Niba ushaka ntuye. Bite shaka. Umwana muto mwiza nkawe n'ugobera abantu hano muri supermarket. Ufite imyaka ingahe shaka? Shara wasura nishara uranishara ufite ibisatsi nk'iby'abasazi. Ufite imyaka ingahe? 22. Ah, uri mukuru shaka. Wanyu ni shaka. Mu mujyi. Hano Kacyiru. Ejo uzashaka umugore kandi mugoroba cyane kidahari ndaza kukibwira gisubire mu rugo rw'unyumva. Uzazindi bakana umupfunyikira shaka kabonane sibyo? Nta kibazo murakoze. Genda kigoye ibintu kandi ntikikwishyuze. Kacyiru so mukira wakigoye kundi gikurura ibyiswanya wenyine. Nongere kubona umukora wakiburyo. Wagira ngo neza neza nabonekera. Guteze. Cyagiye nkubona uza muri supermarket. Nabonye amatako mbona inzobe. Ndavuga n'igihe gitamise rwose ndashyigikiye. Kandi nagukunze. Ariko noneho mu buriri. Hari ikibasumba mama. Wowe wanyemeje rwose icyo cyabize natakanga umugongo. None se chérie, nta mugore ugira ko nabonye hari imyenda y'umama. Babe. Nukuri nakubeshye. Umugore ndamufite ariko nyine umugore wanjye. Egera amahanga bari kunzunguruka ibihugu aho hose ngashaka amafaranga. Nta niyo mpamvu nyine ubona mba nisanzuye. Ariko ujye no kumusimbura. Ko n'umugore wanjye arashaje se. Nanjye nawe mbabajwe no kuba umbwiye ngo ufite umugore. Humura. Ugiye kugenda uture mu gituza cya gitamisi utete rwose ushe wumva urye ku mafaranga ashaka. Sibyo se? Ni iby'agaciro cyane kuba nkugeze. Sibyo? Makabizo. Ukuri kwemana pe. Mwana ndumva twaguma twiryamye kugeza igihe umunsi nanjye ntazi. Oya nko mu masaha 8 mfite ndajya ku kazi. Ujya mu kazi ukansiga se? Oya ndajya mu kazi. Ariko nta nijoro ushaka kuhagaruka. Nijoro? Ukuri kwemana rwose. Ese ubundi hari icyo utegereje amafaranga ubundi urajya ukora. Njyewe ubwanjye ntabwo amafaranga akazi ukakareka. Sawa iduka mfite. Waribonye nareka akazi? Ukajya uba amafaranga se? Nanjye ubwanjye nda akazi. Toto. Kubutamu kweli. Wallahi unanifurahisha kweli. Okay. Nishimye byatanye. Nanjye nishimye cyane. Ikigore ngo kirokirwaho bagira ngo mu mahanga ugiye gushaka amafaranga. Abaroze ko nyafite arashaka kandi iki. Reka nanjye ngiye yakora nanjye nyarye. Ya biba byiza yenda. N'ibyana byiza nkamwisha. Ngiye gitamize. Aha ngomba kwivura umugongo shaka. Nabonye uri umukire ariko umukire cyane. Ngende sebiciro sebicece. Wacu avuka amafaranga. Ngende data yaravukanye rwose. Ndetse n'umuryango wacu abantu bazo sinabakire. Mayo ntwanjye mukene bayongeye nyine. Ngo rero nanjye ngize amahirwe ubwo ngiye kuba umukire. Ya mu gitondo cya rwose no kuryamira muri paradiso. Niko. Nasa nabike rwose pe. Urakoze cyane. Uzi neza neza ko ngiye kumumara iminsi rwose ndi mukajyamo neza kuko ndi kumwe n'umwana mwiza nkaho. Leta ko noneho wagira ngo batatu niko. Yewe umva. Sha nubuki pe. Bite. Byiza.